Bakunzi ba Bright Pages, mwiriweho? Uyu munsi tugiye kuganira ku bimera. Ese waba uzi ibimera? Ibimera ni ibinyabuzima bikurira ku butaka. Bifite ibice bitanu ari byo: imizi, uruti, amababi, indabo ndetse n'imbuto. Ibimera bifite imimaro itandukanye. Bikoreshwa nk'ibiribwa, bikoreshwa mu gutaka ahantu, bikoreshwa kandi mu gukumira isuri y'ubutaka. Ibimera bikoreshwa nk'ibiribwa biboneka mu murima. Bishobora kuribwa bitetswe cyangwa ari bibisi. Ushobora gutanga ingero? Ni nk'imboga, umuceri, imbuto n'ibindi. Hari ibimera bihingwa gusa kugira ngo byinjize amafaranga. Ntushobora kubiteka nyuma yo kubisarura. Bimwe muri byo ntibiribwa. Waba uzi uko byitwa? Ibimera byagenewe kugurishwa biduhesha amadovize. Urugero ni ipamba, ikawa, ikinini n'ibindi. Imiti myinshi tunywa iva mu bimera. Nk'urugero, ushobora gukoresha tangawizi kugira ngo ugabanye inkorora. Ibimera bikoreshwa nk'imiti byitwa ibimera by'imiti. Bivura abantu n'amatungo. Harimo tangawizi, kapusine n'ibindi. Mu birori hari ibimera bikoreshwa mu gutaka. Hari indabo za roze, Saint Joseph n'izindi nyinshi. Hari ibimera bikoreshwa mu gukumira isuri no kugaburira amatungo. Urugero ni ibyatsi byitwa urubingo, sitariya, gatemara n'ibindi. Ntuzibagirwe ibimera bikoreshwa nk'inkwi no mu bwubatsi. Ushobora gutanga ingero? Ni nka gereveriya, inturusu n'ibindi. Hari n'ibimera bikoreshwa mu gukora uruzitiro. Ibi bimera bigaragaza neza imbibi. Urugero ni imigano n'ibindi byinshi. Ibimera bishobora kugira imimaro myinshi. Urugero nka kapusine ikoreshwa nk'umuti, inakoreshwa no mu gutaka kuko ifite indabo nziza cyane. Igiti cy'imbuto za grenadine gitaka ubusitani n'indabo zacyo ndetse n'imbuto. Imbuto za grenadine zibyara umutobe uryoshye cyane. Ibiti by'inkwi bikoreshwa kandi mu gukumira isuri. Inturusu ikoreshwa nk'igiti cy'imiti. Inakoreshwa kandi mu kubaka cyangwa mu gucana. Bimwe mu bimera byinshi by'ibiribwa bikoreshwa nk'inkwi. Urugero nk'igiti cya avoka, icy'ipera, umwembe n'ibindi byinshi. Ibimera byose ni ingenzi cyane ariko bigomba gukoreshwa icyo byagenewe. Naho ubundi bishobora kutagira umumaro cyangwa se bikaba byagira ingaruka mbi. Tubane n'ibimera, dukunde ibimera, turinde ibimera. Ibibazo. Sobanura niba ari byo cyangwa si byo. A. Ipapayi ikoreshwa mu kubaka uruzitiro. B. Inturusu zose ni ibimera by'imiti. C. Kapusine ni igiti cyo kubaka. Ikibazo cya kabiri. Ushobora gutanga izindi ngero z'ibimera by'ibiribwa? Gatatu. Ni ubuhe bwoko bw'ibimera ukunda kurusha ubundi?